Ni amakuru ateye agahinda, ni amakuru atugezeho aka kanya. Kuri uyu mukobwa mwaramukunze cyane ku mbuga nkoranyambaga, ni umukobwa uvugwaho gukurura abagabo cyangwa se igitsina gabo. Yitwa YOLO THE QUEEN, yitwa Fiona Kirenga, niyo mazina yiswe n'ababyeyi. Uyu mukobwa iminsi igiye itandukanye yagiye agaragaza mama we, akagaragaza mu by'ukuri uburyo amukunda. Hari n'igihe mama wiwe yigeze kurwara, uyu mukobwa amwifuriza gukira vuba, ngira ngo ubanza ari nk'ubwa mbere yari amugaragaje. Hashize amezi makeya abantu benshi batangira gucika ururondogoro bati YOLO THE QUEEN yagaragaje mama wiwe, ngira ngo uyu mukobwa. Hari abantu benshi bavuga ngo uyu mukobwa ngo ni igihuha, ngira ngo mu minsi yashize mwagiye mubibona ku mbuga nkoranyambaga, ni umukobwa watitije imbuga nkoranyambaga cyane, aho abantu benshi bavuze ngo YOLO THE QUEEN ngo ni igihuha, YOLO THE QUEEN ntabwo abaho. Ariko kandi akagaragara afashe wenda tuvuge wenda ari kunywa wenda nk'amazi y'inyange, ugasanga cyangwa se ariho arabyina abantu benshi, donc bakabyitiranya bati wasanga babo cyangwa se atabaho. Mu bantu uyu mukobwa yakundaga harimo mama wiwe. Mama wiwe uburyo mu by'ukuri yari umubyeyi mwiza cyane, YOLO THE QUEEN yaramukundaga cyane ku buryo nk'uko nakubwiye bigiye bitandukanye. Uyu mukobwa yagiye amugaragaza nk'intwari ndetse akagenda amugaragaza nk'inshuti yiwe y'akadasohoka. Ni ibintu tuzacamo, ni ikintu tuzacamo, buri wese urimo urahumeka umwuka w'abazima, buri umwe wese uriho uratwumva. Iki kintu ngiye kukubwira mama wa YOLO THE QUEEN yaciyemo, nawe uzagicamo. Kuri ubu ngubu uyu mubyeyi wa YOLO THE QUEEN bivugwa ko atakiri mu mwuka w'abazima. Ndatekereza ko iyi nkuru igutunguye, gusa nk'abantu mwe, abantu benshi bari kugenda bamenya iby'aya makuru ari kugenda abashokinga, ngo bitewe n'ukuntu mama wa YOLO THE QUEEN yaje kuza kuba yakwitaba Imana aho yari amaze igihe arwaye. Ngira ngo ubanza hari byaba bifitanye isano n'ifoto ya mbere YOLO THE QUEEN yashyize kuri Insta status yiwe amwifuriza gukira vuba, hari igihe wenda byaba bifitanye isano, akaba ariho uburwayi bwari bugitangira. Ese ni iki cyamwije? Urumvise ndakubwiye ngo wenda uburwayi bwa bugitangira, ariko se bimeze gute? Uyu mubyeyi yazize iki? Ese ni kanseri? Ese ni iyihe ndwara mu by'ukuri mama wa YOLO THE QUEEN yaje kuza kuba yazira? Ese byagenze gute? Yaguye hehe? Ngira ngo wenda kugira ngo impamvu utari kubona ku mbuga nkoranyambaga nyinshi cyane, YOLO THE QUEEN ni umuntu ukunda gushyira ubuzima bwiwe prive cyane, ku buryo abupriyotiza cyane kugira ngo apostinge nko ku mbuga nkoranyambaga like nka Instagram nk'uko asanzwe abikora. Niba uzabitegereza ko hari azabikora, ntabyo azakora, gusa birarenze cyane. Gusa hari n'amarenga nabonye yaciye ku mbuga nkoranyambaga ziwe, ngira ngo ni Instagram, yaje kuza kuba yashyira kuri stati ipusi isa nkaho ikanuye amaso. Ipusi isa nkaho ari ikintu like ibonye giteye ubwoba. Yacaga amarenga ko mu by'ukuri hari ikintu kimubayeho kitari cyiza. Uyu mubyeyi ngira ngo hari chat yaje kuza kuba yajya hanze, ni chat mu by'ukuri igaragaza uko byagenze. Ari ngira ngo uwo muntu yatangiye agira ati mama wa YOLO yapfuye, ati undi aramusubiza ati e mana koko ko ari danje, undi ati kabisa ati indwara ni ibanga, ati sha simbizi neza, gusa bari baramubaze ngo mu mugongo ahagana ku ijosi bagombaga kumusubiramo. Urumva bari baramubaze ku ijosi nk'uko umaze kubikubwira, bagomba kumusubiramo. Hari uwagize ati se zaba ari indwara z'abakuru, ati wapi, ati kubera ko
uyu mubyeyi nta nubwo akuze ubanza afite imyaka 55 kuko YOLO THE QUEEN n'umwana cyane. Uyu mubyeyi yaramaze iminsi arwariye mu bitaro byitiriwe umwami Faisali rwa Faisali, niho uyu mubyeyi yaje kuza kuba yagwa, kandi bikavugwa ko YOLO THE QUEEN ngo yakoze ibishoboka byose kugira ngo avuze mama we mu by'ukuri, dore ko afite n'abavandimwe bakoze ibishoboka byose kugira ngo mama akire, ariko biza kuza kuba byakwanga. Ubu ngubu uyu mubyeyi mwakunze cyane, ngira ngo minsi yashizemo mbonye Harmonize ubujya postinze uyu mubyeyi yavuga ati mama turagukunda, ngira ngo bari hafi gusohora indirimbo we na Bruce Melody yitwa Zanzibar mw'abantu mwe. Uyu mubyeyi Harmonize yakundaga cyane, uyu mubyeyi wakundwaga n'abantu benshi, uburyo mu by'ukuri yari umubyeyi mwiza cyane. Umubyeyi ari gukomeza kuriza abantu. Andi makuru twaje kuza kuba twamenya nuko nyuma yuko mu YOLO THE QUEEN yitaba Imana, umubiri we wahise ujyanwa Kacyiru, kubera ko hari ukuntu byaje kuza kuba byagenda ngo moruge ngo ziza kuza kuba zakuzura, hanyuma biba ngombwa ko umubiri we ujyanwa Kacyiru. Nuko nguko byagenze, ni mu gihe n'ubundi YOLO THE QUEEN afite hari umuvandimwe we uba mu mahanga hanze n'abantu umwe gusa. Birarenze cyane. Hari n'undi wanditse ku mbuga nkoranyambaga aho yagize ati mfashe umwanya ngo nihanganishe umuryango wa Fiona Kirenga YOLO THE QUEEN kubwo kubura mama we umubyeyi wanyu umuvandimwe. Imana ikomeze abasigaye. Ndabizi hano hari benshi bo mu muryango we, ati nubwo ntabataginga ariko mukomere ab'inshuti zanjye kandi ndabakomeje cyane. Uyu ni umwe mu bantu bazi umuryango wa YOLO THE QUEEN, bazi mama wa YOLO THE QUEEN, ndetse n'ibyabaye uburyo ari ibintu bibabaje cyane, aho abantu benshi bari kugenda bihanganisha YOLO THE QUEEN by'umwihariko ukuntu bari baramumenya. Aho hari n'abantu bagize bati ese bo ati ikibazo mfite buriya Kirenga YOLO THE QUEEN ubu noneho azagaragara kweri abantu bamubone, ati gusa biteye agahinda umuryango wihangane, ati Imana ibakomeze muri ibi bihe bigoye cyane, ati n'ukuri yarenze kubyakira. Hari undi wagize ati n'ukuri iyi nkuru iteye agahinda, nihanganishije umuryango wagize ibyago cyane YOLO THE QUEEN, no kuri Imana ibahe gukomera. Undi yagize ati yo n'ukuntu nari muzi disi, ati yari umuntu mwiza cyane, ati nubwo bavuga ko YOLO THE QUEEN atabaho, ati njyewe nigeze kumubona gutya avuye iwabo, ati namwiboneye n'amaso yanjye, ati rwose YOLO THE QUEEN abaho, ati kandi akomeze yihangane. Hari undi wagize ati n'ukuri biteye agahinda, gusa umuryango Imana iwuhe gukomera. Ni ukuri biragoye cyane kubura umubyeyi cyane mama, ni ukuri biragoye cyane kubyakira. Mwabantu ni ibitekerezo byinshi cyane biri gukomeza kugaruka kuri iyi nkuru, nubwo ubona ko mu bitangazamakuru na zimwe mu mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye aya makuru ataramenyekana, gusa aya makuru yabyutse mu gitondo avugwa ko YOLO THE QUEEN kuri ubu ngubu atagihumeka umwuka w'abazima, hanyuma amakuru n'ubundi aza kuza kuba yasakara ikigoroba. Bamwe mu bantu bagiye batandukanye bazi uyu muryango bagenda bahamya iby'aya makuru ko YOLO THE QUEEN kuri ubu ngubu atakiri mu mwuka w'abazima. Ndabakunda cyane, ndabihanganishije, ni ukuri kubura umubyeyi cyane cyane n'umuntu wakundaga biragoye cyane kubyakira, kandi tumwifuriza ijuru. Yari umubyeyi mwiza cyane, ni ukuri abantu benshi bamuzi, bihangane. Biragoye cyane umuryango, ni ukuri twizere ko tuzongera guhura nawe mu gitondo cya kabiri cy'umusuku. Murabizi neza, nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV. Mbanze mubwire ngo niba utarakanda subscribe, kanda subscribe, like, share ndetse na comments, hanyuma nitujya tushyiraho inkuru zigiye zitandukanye, wowe ujye uba mu ba mbere bagenda bazikurikira 5 kwa 5. Ndagukunda cyane. Astro Vistra.
Jabres.